duhere kuri niyo dusenga Adamu uri mu Rwanda yatwandikiye ashaka kugira icyo avuga kuri kira kiganiro twabagirijeho ku itariki ya 30 z'ukwezi gushize kwa 9 ikiganiro cyavugaga kwitezwa rya cyamunara ry'inyubako ya UTC ya Tribert Rujugiro igitekerezo nifuza gutanga kuri iriya nyubako ya UTC uko nayibonye nabonye iriya cyamunara cyarakozwe wenda bisunze uko amategeko abigena nubwo wenda bayakurikiza ariko buriya ni kimwe mu bigaragaza wenda ko amabanki hano mu gihugu ashobora kuba aca amafaranga menshi ni byari bikwiye kugenda kure aho byari bikwiye kubanza kuba bagira ubwumvikane bakaba wenda nk'iminsi runaka kugira ngo babashe kuba bakishyura ziriya nguzanyo ni gute bitakwiye kuko kiriya kigo gishinzwe imisoro n'amahoro mu Rwanda ni ikigo cya leta kandi cyateje cyamunara iriya nzu kubera yuko nyiri inzu cyangwa se nyiri inyubako bavuga yuko ari Rujugiro ayabatwa Tribert atishyuye iriya misoro rero si we wenyine babikoreye basanzwe babikorera n'abandi umuntu atishyuye imisoro bakateza inzu y'icyamunara ibyo bitandukanye n'amategeko se urabona imisoro ntago ubundi imisoro ku mucuruzi ni rwose byagakwiye kuba icyifuzo ni icyifuzo cyiza ni nk'inkunga umuturage aha igihugu kandi koko irakwiriye ariko hari ubwo usanga iriya nguzanyo barayigwaho bakavuga ati wenda utanze ingwate igihe runaka nyamara bajya guteza inzu bakayiteza batiteye kuvuga ati se yaba ifite amafaranga angahe ngo bayasubize tuvuge wenda yatse inguzanyo wenda ya miliyoni runaka ariko agiye kugura bafashe cyamunara y'ikintu gihe gifite amafaranga arenze aya yanguzanyo kwaba iki batafata amafaranga ngo bakurema yabo andi bayamusubize nicyo kintu njye nabonye gisa nk'itarageze neza gusa wenda bageraho bakagikosora byaba byiza kurushaho none kugikosora si urumva byashoboka kuko inzu barangije kwiteza cyamunara byararangiye byararangiye kurangira byo nayo ndabyumva ariko buriya amakosa abereho kugira ngo akosorwe byakabaye kuba wenda ariya kosa ryabaye buriya ryakabaye icyigisho kuri ejo hazaza uburyo n'undi wese ufite kuba yajyagana ibigo by'imari uburyo byabaha amafaranga wenda inguzanyo bajya bayitanga batitaye kuvuga ati ingwate banareba no ku ngwate bakareba hari igihe umuntu yaka amafaranga hanyuma ingwate ubwayo ikazatezwa cyamunara ifite agaciro k'amafaranga arenze ayako yabifite cyangwa se banayigurisha niba bamusubiza ya yandi ayo iyo ngwate ifite muri aho mwanya ariko ikibazo ahangaha nuko wowe ukivuga ngo ni ikosa uracyaryita ikosa ariko ikigo cya Rwanda Revenue Authority cyateje cyamunara iriya nzu cyo ntabwo kivuga ko ari ikosa ntabwo babyemera ntabwo cyavuga ko ari ikosa kuko n'ubundi urebye ko ayo mafaranga n'ingwate ajya mu gasanduku ka leta ntabwo byaba ikosa mu gihe bigenda gutyo ariko ikintu kiba cyiza buriya ni uko habaho ubwumvikane abantu bakaba bakumvikana ku buryo bitaba ikibazo hagati y'abantu n'abandi tugiye ku gisobanuro cyo bita inuze biriya misoro n'amahoro biriya bintu ntabwo byakabaye kuba birebire ni corporation imposed by government noneho ntabwo ndi kumva uburyo ki wabifata ukabihuza nk'aho wa muturage atabigezemo ubushake ari we bwiwe ku giti cye atabigize mu Rwanda gute kandi adahari kuko kiriya kigo cya Rwanda Revenue Authority cyagiye guteza cyamunara iriya nyubako ari uko n'ubundi yari yarashyizwe mu maboko y'akanama gashinzwe gucunga imitungo y'abantu bagiye bahunze batakiri mu gihugu ni ukuvuga ngo Rujugiro yabatwa ntabwo yari akiri mu gihugu icyo cyo kirumvikana yarafatiriwe nyine bigiye muri ubwo buryo ariko niyo yaba hari cyangwa adahari njye mbona icyaba cyiza atari uko wenda bari kuba batari guhita bafatira wenda nk'ibyo bikorwa byiwe bari kubanza bakabinyuza muri bwa buryo bw'ubwumvikane cyangwa se byaba niko sa bwa mbere na nyuma ku buryo ubutaha abandi bantu bafite kesi nk'iyo ya Rujugiro ku buryo bitazongera kuba kuko urabona ko si wowe wenyine n'ahandi hose urabona ko biteje ikibazo umuntu nawe afite inzu yaka ka miliyoni 20 cyangwa 30 ejo kare ingwate yatanze
ugasanga wenda bagiye yubatse mu inzu iyo nzu ihagaze miliyoni 60 baraje bayigurishije nta n'ikintu ageze ute ntibaye agaciro kayifite aho kanya ugasanga amafaranga yose agendeye mu morera sirimwe si kabiri twumva ku maradiyo ikibazo kiri nk'icyo cyabaye ikibazo none ibyiza nagiye ushatse kuvuga ko kiriya kibazo cyabaye kuri UTC ni ikibazo gisanzwe kiri aho ngaho no ku yandi mazu uretse no kuba na UTC n'abantu ku giti cyabo ku buryo usanga kiriya kintu gisa cyajyaho wenda nko muri cadre y'ihohoterwa ukuntu nimba nk'umuntu yemeye akavuga ati ngiye mfite igikorwa iki n'iki agutoza mfite mu kwisunga amabanki banki aba yamuguriza wenda nka miliyoni 20-30 akajya umushinga ahantu hagiye hari imijyi izamuka iri mu iterambere ejo kare nimba yari hayo wenda imyaka 5 y'amafaranga nawe yakaba yagize ati yari ariko afite igikorwa yakoze cyakaba gihagaze amafaranga aruta yayandi yatse muri ya banki iyo banki irangije iraza igahita igira ute igahita ifata bya bintu byose batarebye agaciro k'icyo gikorwa cyangwa se inyubako cyaba gifite muri aho kanya rero buretse gatunga reka aho ngaho tuhumve ni ukuvuga niba inzu ariyo yashyizweho ingwate ushatse kuvuga yuko banki ije guteza cyamunara inzu igomba kureba agaciro kari ku nzu nyuma yaho uriya mugabo yayubakiye cyangwa se umuntu watse inguzanyo ibyo yashyizemo nicyo ushatse kuvuga ko ntabwo umuntu arimbyumvishe neza cyarashatse kuvuga nyine nuko yanguza ya ngwate bajya bareba agaciro k'ifite muri uwo mwanya cyangwa se muri icyo gihe bakayiha amafaranga barangiza bagakuramo yabo andi bakaba bayasubiza wa muntu akaba yamufasha kuko banki nta kindi zimaze ni ugufasha iki umuturage kuba yatera imbere ari nk'urugero ufite ko byaba byarakubayeho kugira ngo numve yuko wumva wabisobanura n'abandi bantu ukavuga uti nange ibi byambayeho byanyendekeye gutya na gutya urakoze cyane urimega kwaya urabona n'ibintu byigaragaza niyo wakijijisha watega amatwi ibitangazamakuru ntabwo byambayeho ariko umuturanyi wanjye byamubayeho ni ukuvuga ko urimo uravuga ibyuzi nicyo nashaka kugeraho nicyo ngicyo none iyo mubibajije ababishinzwe bababwira ngo iki iyo tubajije akenshi batubwira yuko ariko amategeko aba abigena nta kindi kintu umuntu yarenzaho ni amategeko agenga iki wenda tuvuge nk'amabanki baba bafite nyine umurongo ngenderwaho ariwo banakurikiza ariko se itegeko rigenga iyo mikorere ya banki ntabwo mushobora mwebwe kujya kubwira abashingamateka kugira ngo babafashe cyangwa se ubushyikiranganji bushinzwe imari nta kintu babafasha muri ibyo bibazo wenda ntabwo najya kure ni ikigaragaza ko muri ino manda nshya ni ibintu bigiye kuzigwaho numvise ubuyobozi ariyo kintu gishyize imbere reka tubitege amaso ariko ntekereza ko byaba byiza kurushaho rwose bihindutse kuko byatuma abantu bafite ibikorwa bitoya bya bindi bisaba inguzanyo itari nyinshi babasha kuba batera imbere mu gihe gito gishoboka kandi nta n'ikibazo kibonetse hagati y'umuntu n'ibyo bigo bishinzwe gutanga amafaranga cyangwa se no kuyabika ayo mabanki muri rusange muri make rero wowe wumvishe kiriya kiganiro wumva ibyo Charles Kambanda ndetse na Tribert Rujugiro ibyo bavuze wowe wumva aribyo wenda nagaruka kuri ya jambo noze Tribert ibyo avuga nyine ubona wumva ko ari ukuri ariko na Kambanda urundi ruhande nabwo ushaka ntabwo ibyo buri wese uruhande rwe ibyo avuga asa nk'uhagarariye rwa ruhande rwe arimo asa nk'ubivuga nyine asa nk'ugaragaza ukuri kuri ku itegeko cyangwa se ku nshingano ziwe ntabwo Kambanda ajya kuvuga wenda ngo umuturage ngo nagire gutya akurikiza itegeko ririho noneho no kwidefana no kuvuga nyine avuga aho ikintu kiri akivuga akurikije ku itegeko ririho murakoze ok urakoze cyane bwana niyo dusenga Adamu ku bitekerezo utanze murakoze mugire ibihe byiza rwose
tuje noneho kubatwandikiye batanga ibitekerezo ku kiganiro twabagejeje ku itariki ya 9 z'ukwezi gushize. Ikiganiro cyavugaga ku cyemezo cy'urukiko rw'ikirenga rwa Kenya cyatesheje agaciro ibyavuye mu matora y'umukuru w'igihugu yabaye ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 8 muri uyu mwaka muri Kenya. Mpere kuri Jean Paul Byimana uri mu Rwanda. Nimesero natanga ibitekerezo bikubiye mu ngingo esheshatu. Nabanje kwibaza ikibazo cya mbere, ndavuga n'iseruri ya rukiko rw'abari rufite ububasha umutesha agaciro ari amatora. Naragiye rero kugira ngo ndebe ko icyo kibazo cyasubizwa, ninjiye mu itegeko nshinga rya Kenya ku ngingo yayo 140, uduce dutatu twose twerekana uburyo igihe cyose amatora abaye mu gihugu hakaba havukamo ibibazo bijyanye n'ayo matora, yewe hakaba hagera n'uwatanga ikirego ku migendekere y'ayo matora. Bigaragara ko Abanyakenya babiteganije muri rangingo y'ijana na 140 bavuga ko igihe cyose habaho gahunda yo kuba batanga ikirego yagitanga mu rukiko rw'ikirenga, kandi ko urukiko rw'ikirenga ari bwo rutanga cyangwa se rufite ububasha bwo gutanga igisubizo cyangwa se icyemezo cya nyuma. Nareba rero ngeneye kuri iriya ngingo ngasanga ruriya rukiko rwari rufitiye ububasha. Icyo ni ikibazo cya mbere wibajije. Icya kabiri wibajije, nsohora abacamanza ahari baba bafite ibintu bashingiyeho bafata kiriya cyemezo. Nagerageje gukurikirana nsanga mu by'ukuri bariya abacamanza bashikirije ikirego bahawe n'ibimenyetso byinshi bigaragaza ko amatora atagenze neza, cyane cyane ko habaye ibibazo mu ikoranabuhanga ndetse ko hari n'ibindi bitagenze neza byari biteganyijwe n'amategeko nk'uko yabiteganyaga. Ubwo rero abacamanza bashingiye kuri ibyo bimenyetso, bashingira no kuri izo mpamvu bahawe n'uruhande rwa Odinga, bahera aho ngaho bemeza nyine ko amatora atagenze neza, ko hafatwa icyemezo icyo kongera kuyasubiramo. Ubwo bivuze yuko rero ibyo bashingiyeho nabyo urabyemera? Ibyo bashingiyeho biramutse ari byo, kuko hari igihe bashobora kuvuga ko ubundi hari igihe icyemezo gifatwa mu bucamanza ariko bisa naho ari icyemezo cya politiki gishingiye kuri politiki, ariko bishingiye kuri biriya bimenyetso bavuze naba nshemera rwose baba barahagaze mu kuri. Hanyuma se nk'uko nyine wari ubivuze, uriya mwarimu wo muri kaminuza Adilbert Manirakiza nawe yavuze ako kantu uvuze ka politike, ubona nk'uko Adilbert Manirakiza yabivuze nabyo bishoboka ko habamo ingingo ya politike? Birashoboka cyane ko ingingo ya politike ishobora kubaho, cyane cyane mu manza zisa naho zihindurwa zigasa naho zerekezwa mu cyiciro cya politike. Ariko icyo nshaka kuvuga hariya ni uko mu by'ukuri abacamanza niyo barahagaze mu nshingano zabo bakareba ku bimenyetso, kuko haraho nagiye nsoma mbona ahantu handitse ngo abari ku ruhande rwa Odinga bazanye amatoni n'amatoni y'ibimenyetso. Ubwo rero niba ari byo bashingiyeho bagasanga ko koko amatora ataragenze neza, bishingiye hariya ku ikoranabuhanga ritagenze neza, bishingiye no ku bindi byinshi bagiye bagaragaza, ari byo koko by'ukuri bakaba batarashingiye ku bindi bintu bemeza ko rwose bari abacamanza, icyemezo baba bafashe cyaba ari icyemezo cya kigabo. Ya kuri ako kantu ariko wari uvuze ko wemera ko ingingo ya politiki ishobora kubaho, niko nashaka kugira ngo nkubaze, iramutse ibaye ubwo yaba ari nk'iyihe, bakwishingikiriza iki, n'iki cya politiki cyatuma bafata icyemezo nk'icyo? Ni ukuvuga ngo abacamanza bashobora kuba bareba uko ibintu byagenze bakabona ari bizima, ariko kubera politiki byinshi inyuma bakaba bashakisha ibimenyetso bipfuye bitari byo bidafatika. Politiki nk'iki ndashaka kumenya, iyo politiki uvuga iyo ariyo ni iye mpamvu nk'iyi? Urugero wenda tuvuge bashaka ko perezida watangaje ko yatowe batamushaka, noneho igihe cyose baba batamushaka bashobora kwicara bakavuga bati nubwo yatowe nubwo ibimenyetso bitari gufatika bino bigaragara ko atari byo, ariko reka tuce mu zindi nzira yerekane ko ubundi iyo baciye urubanza ntabwo berekana ko byanyuze muri politiki. Ariko hirya y'ibyo bintu icyo kuvuga ngo ni politiki ni ukuvuga ngo hari ikindi kintu cyaba kibyihishe inyuma
kitajanye n'ukuri nyakuri kibyabaye. Ubwo rero ara kuvuga ko byaba n'inzira ya politike, ni ukuvuga ngo bafata icyemezo kitari cyo kubera ko hari ikindi kintu kibyishe inyuma kigatuma kibatera kuvuga ko ibyabaye atari byo, ariko mu by'ukuri byari byo kandi byari ikintu kuri. Ngaho komeza ku cya gatatu. Icya gatatu nagerageje kureba ndavane se kwisesengura, yinjira ku isesengura ry'amagambo yavuzwe na Perezida Kenyatta uriho ku butegetsi. Narebye nsanga Kenyatta rwose, Perezida Kenyatta akimara gutangaza kiriya cyemezo, uruhande rumwe cyaramutunguye, yibwiraga ko batazatangaza ko amatora akwiye guseswa, ariko atunguwe n'icyo cyemezo. Bagambiriye ngenda mushima kuko yahagaze nk'umugabo, yahagaze nk'umuntu watengeye muri demokarasi, akavuga ati nubwo ntemeranya n'abacamanza icyemezo bafashe, ariko byibura ndubaha icyemezo bafashe. Ari amagambo bene, ari amagambo avugwa n'abantu bateye imbere muri demokarasi. Ariko nyuma yaho gatoya yaje gutangaza andi magambo asa naho atera abacamanza ubwoba, asa naho yerekana ko nyuma y'amatora ariyo nyine agiye kuzaba yashyizwe ku itariki ya 26, niba ntibeshya. Nibyo, ariyo matora yavuze ko nyuma yaho bari abacamanza bazakurikiranwa n'ubucamanza, asa naho abatera ubwoba. Icyakora cyo nta kindi kintu yari kubi cyemezo yabifataho, kubera ko urukiko rw'ikirenga ubundi nirwo rufata icyemezo cya nyuma ku matora ya Perezida wa Repubulika. Gusa rero icyo nabivugaho ni uko mu mizo ya mbere atangira yari yahagaze nk'umugabo uteye imbere muri demokarasi, ariko bigeze nyuma asa naho kubyakira bimunaniye, atangira gusa naho atera ubwoba abacamanza. Icyo nicyo nabonye. None urabishima cyangwa urabigaya? Icyo ngaya ni icya nyuma, icyo shima ni icya mbere, kubera ko n'ubundi nyuma y'amatora uwatorwa wese hazabaho kugenzura neza icyemezo ubucamanza cyafashe bwafashe, niba koko cyari gihagaze mu kuri cyangwa kitari gihagaze mu kuri. Kuko biramutse haramutse habayeho kugenzura bagasanga kiriya cyemezo cyafashwe kitarafashwe mu kuri, bariya bacamanza babiryozwa. N'ubundi ntibyari byo kuvuga ngo abantu babanze gusa n'ahatera ubwoba, wenda abanyagihugu bagira ubwoba n'abacamanza bagira ubwoba, ahubwo icyo iyo ni prosedure yakagombye kuzakurikiraho nyuma bakareba koko ku icyemezo cyafashwe mu kuri. Ngaho dukomeze ku cya kane. Ku cya kane navuze ku byerekeranye n'indorerezi na za raporo zitanga. Mu by'ukuri iby'indorerezi kenshi usanga ari agahomamunwa, kuko indorerezi zigira ibibazo bibiri bikomeye bihura nabyo. Icya mbere, indorerezi ziba ari nkeya kugira ngo zibone ubushobozi bwo gukurikirana amakuru nyayo mu gihugu cyose, amakuru nyakuri akwiriye kugenderwaho mu matora yabaye, usanga ari ikibazo gikomeye. Icya kabiri, kenshi iyo izo ndorerezi zimenya amakuru nyayo afatika, iyo zisanze cyane cyane amakuru ari gutambuka cyangwa amaraporo ari gutambuka atandukanye cyangwa se agaragaza ko mu matora habayemo ibintu by'uburiganya, indorerezi zijya zifata cyane zikanga kubitangaza kubera impamvu ikurikira. Impamvu yo kubitangaza, zijya zanga kubitangaza kubera ko zibona ko amaraporo yazo ziramutse zitangaje ko mu gihugu runaka habayemo amatora, ko hakaba habayemo ibintu bitagenze neza, baba basa naho bacisha umuriro, kandi wenda uwo muriro utagombaga kugurumira, wenda abanyagihugu bakagombye no kubiciceka bakabyihorera ubuzima bugakomeza. Noneho hirya y'ibyo rero bakabona ko kwirirwa batangaza ko ibintu bitagenze neza bishobora kubyara ibibazo, bagahitamo kwicecekera. Niyo mpamvu ubona na hariya muri Kenya indorerezi zose zari zatangaje ko amatora yagenze neza. Ndashaka kuvuga ibibazo hirindwa muri imiryango mpuzamahanga cyangwa se n'aba baturutse mu bihugu byo hanze. Iby'indorerezi rero nkabona biba ari ikibazo gikomeye, keretse wenda byibura iyo ari mu bihugu byateye imbere muri demokarasi, indorerezi zose ziba zifite umwanya cyane wo gukurikirana neza, zikamenya neza ibiri kuba, kandi naho
nanubwo bijya bitandukana cyane n'ibyo ndorezo zabonye kuko n'abaturage ubwabo imitorere uburyo batora n'uko bigenda ubona rwose nta kibazo kibagira ariko iwacu muri Afurika usanga ari ikibazo gikomeye. Ngaho komeza ku cya gatanu kuko iminota imwe iratujyana ku cya gatanu. Nagerageje kuvuga ku byerekeranye n'inama twaha abaturage ba Kenya. Icya mbere, inama twabaha ni uko mu by'ukuri abanyagihugu ba Kenya bakiriye kwakira neza ibyababayeho, kubera ko ntabwo bari biteze ko ibintu bishobora kugenda kuriya ngo bongere basubire mu matora y'ikitaraganya batateguye batateganije, ariko byabayeho. Njye rero inama natanga bwa mbere ni ukubasaba rwose kwakira ibyababayeho. Inama ya kabiri ni ukubasaba ko imitegurwa y'aya matora bakagombye mu by'ukuri kuzirinda ikintu cyose cyazana imvururu, amatora agategurwa neza. Icyakora nagize ikibazo kuriya wahagarariye perezida wa komisiyo y'amatora iriya wa Fula Chekubati, njye nagize ikibazo cy'uko mu by'ukuri uko bigaragara amatora ntabwo yahagarariye neza uko yakagombye kuyahagarariye. Njye navuga nti rero ese ni ikihe cyizere abanyakenya bazamugirira mu matora yandi agiye kuba? Ese ahari ishobora kuzaba ikibazo cy'uko uwatsindwa wese yavuga ati n'ubundi iriya komisiyo y'amatora y'abagize amatora aba yihagarariye, ni ikibazo nta cyizere twayigirira. Avuga ni se byongeye kuba kuri Odinga akongera akazamura ikirego akavuga ko ari kurega, noneho bari abantu bari bahagarariye amatora bwa mbere yarapfuye, bwa kabiri babarekaho. Njye nkabona kiriya ari ikibazo. Ariko se ni abarezwe ibirego runaka ntibahinduwe? Kuko barahinduwe bari bafite ibibazo abaregwa, ariko mu Kinyarwanda nzi ko uzi umugani uvuga ngo dutukoma nkuru. Ntabwo umuyobozi mukuru w'iriya komisiyo yagombye gusigara kandi ari we mu by'ukuri byose niwe byakagombye kubazwa. Ngero ku giti cyanyu nkavuga ni uriya wa Fula Chebukati yakagombye no kuba we yakwegura, naho leta yari kumureka n'abandi bari kumureka, yagombye kwegura hamwe na ekipe ye bishobotse, noneho akajyaho indi ekipe yumvikanyeho na ziriya mpande zombi akaba ari iyobora amatora. Nkabona ko iyo ekipe ijyaho yari kugirirwa icyizere gusumbya iriya iriho iyobowe n'uriya mugabo. Ubwo rero nge icyo nabivugaho ni uko niba baramuretse ariko ziko ari kugenda habaho n'imyigaragambyo, bamwe bavuga bati iriya mugabo yakagombye kuvaho n'iki, mu by'ukuri kugira abantu bigaragambye akaba hato n'abantu n'iki, iriya mugabo yagombye kubinyangamuza agahigamira akareka akajya wundi wazagirwa icyizere kumurusha. Ngaho reka turangize. Yego, turangize. Noneho n'isomo utanga ku banyafurika ryo rya nyuma? Isomo nabonye wenda twakagombye kwigira rara amatora yabaye muri Kenya, izi turi abanyafurika twari dukwiye kubaka inzego z'ubutegetsi zikomeye zifite imbaraga, kuko Afurika cyangwa se ibihugu bya Afurika ntabwo ikeneye abayobozi bafite imbaraga bakomeye kurusha inzego z'ubutegetsi. Ibi ndabivugira ko inzego z'ubutegetsi za Kenya ndashaka kwigira ku rwego rw'ubucamanza rwagaragaje mu by'ukuri ko ari urwego rukomeye rufite imbaraga rushobora gufata icyemezo. Nkaba rero navuga ko isomo nka ririya rikwiye kuba isomo ryacu twese abanyafurika, nicyo gikeneye abayobozi bakomeye bafite imbaraga ari inzego abagize inzego bashobora guhindura umushyitsi y'umuntu waba ukomeye uwo ari we wese. Abo navuga ngo abanyafurika dukwiye kugira inzego zikomeye nk'uko biriya bihugu bikomeye bifite, noneho akaba arizo zikomera, kuko ejo hazaza h'ibihugu byacu ntabwo hakwiye kuba hashingira ku bukomere bw'umuntu, ku gukomera k'umuntu n'umuyobozi, ahubwo bukwiye kuba kwashingira ku nzego zikomeye. Kuko none ibyo kugira ngo bigerweho urumva hakorwa iki? Ni twebwe abanyafurika twagira iya mbere, twafata iya mbere tukabinyanga mugayo, tukamenya ko mu by'ukuri umuntu ariho none nawe yakomera ate, ariko ejo azaba atagihari. Ibyo shashobora kuvuga ngo zone pase ne les institutions left, bishatse kuvuga ngo abantu baragenda ariko inzego zo zigumaho. Wewe ni inzego zigumaho, abayobozi bakagombye kubinyangamugayo bakamenya ko bagomba gukora mu nyungu z'igihugu
kuko wenda mbuzo gato urabona ibintu biri kubera mu bihugu bitandukanye imubiri ihari yo guhindura itegeko nshinga kandi ahanini itegeko nshinga ingingo ihinduka ari ingingo ivuga kuri manda z'abakuru b'ibihugu ugasanga mu by'ukuri n'abazihindura basa naho babibikoresho byaba abantu byaba abayobozi bakomeye bagaragara nk'abafite imbaraga nkaba rero ibyo bisomo twakagombye gukuramo twakagombye gukuramo k'ubuzima bw'igihugu amizero y'igihugu atakagombye gushingira ku muntu uriho none ejo kaza azagenda ahubwo byakagombye gushingira ku nzego zikomeye byamye kuko aribo abantu bakwiye kugira icyizere kurusha abana b'abantu. Ndagushimiye cyane ku bitekerezo utanze bwana Jean Paul Byimana. Nakoze namwe turabashimiye. Undi watanze ibitekerezo kuri icyo kiganiro ni Daniel Bizimana, nawe nyine ari mu Rwanda. Nanditse ku matora yo muri Kenya kandi ni ukuri narayakurikiranye mu gutangira kwiyamamaza kwa Kenyatta na Odinga, ndakurikirana no gutora kwabo ku mbuga nkoranyambaga ndetse no ku mateleviziyo nayakurikiranaga, baza gutangaza komisiyo yuko hatsinze Kenyatta wari usanzweho, ariko nyuma yaho Odinga aza kubyanga, amaje kubyanga ndetse ajya no kuregera urukiko rw'ikirenga basesa amatora. Ni ukuri ari amatora yasize isura itari nziza yaba ku mugabane wa Afurika ndetse no muri demokarasi yacu. Biratangaje rwose, byatanze isura mbi itari nziza, kubera ko twari tuzi ko Kenya ari igihugu kimaje gutera imbere urana muri East Africa, ni muri East Africa y'Iburasirazuba ni icyo gihugu gihagaze neza yaba mu bukungu n'inganda. Twari tuzi ko ari igihugu gifite demokarasi twavuga ko isombi ahandi, ariko biriya bintu rwose byatunguye abantu. Tunibaza demokarasi yacu ahegana, nk'aho twakishimiye kuri gutera imbere ahubwo dusanga iri kugenda ahubwo itaba nziza kurusha uko igenda imyaka yicuma. Kenyatta nawe ntiyabyishimiye, amagambo yanyujijeho yisobanura ava ukuntu byagenze ava ko bazatsinda twabikurikiranye, ariko n'ubundi ngemvaga yuko n'ubundi ari amatora ya Kenya y'ejo yo mu kwezi gushize, nta kintu gishyashya. Njye navugaga yuko n'aya mbere mabizi ukuntu byatangiye aho abajya mu mihanda induru zahabaye tutarinze kujya mu ya kera. Abantu twari turi kumwe, abatumire bacu yaba urya mwarimu wo muri kaminuza Adri Berman irakiza, yaba Sylvestre Nibantunganya wari umukuru w'u Burundi, yaba Joseph Sebarenzi wari umukuru w'inteko nshingamateka ho mu Rwanda, bose bavuze yuko ku rundi ruhande ari amatora yazanye amateka mashyashya muri demokarasi yo mu bihugu bya Afurika, aho umucamanza ashobora kuvuguruza icyemezo cyafashwe n'akanama gashinzwe amatora, bakavuga batahubwa ibi bintu ni ibintu byiza muri Afurika, barabishimaga cyane bose. Ariko ni ibintu byiza ku ruhande rumwe, ariko ku rundi ruhande yaduhaye isura itari nziza. Urumva mu by'ukuri nkaho twakwishimiye ko amatora agomba kuba yose agomba kuba mu mucyo no mu bwisanzure, ahubwo tugasanga harimo ikintu isura itari nziza. Urabona ukuntu iriya komisiyo, uzi ko uriya wiyamaje nyina Kenyatta iriya komisiyo yateguye amatora we yaranenze bihambaye, bigaragara ko hari uruhande rwagamiyeho Raila Odinga. Urumva ko iriya komisiyo yari ikwiye guhagararira inyungu za guverinoma n'abaturage ba Kenya, ntabwo yari ikwiye kujya ku ruhande rwa Kenyatta. Ariko urumva harimo ikintu cyo gukosora amakosa, nicyo bashimaga barya batumire bacu bavuga bati ku mugabane wa Afurika ni ubwa mbere bibaye, ku isi ni ubwa kane. Ibi bintu ni ibintu bikwiriye kubera urugero izindi nzego zose uko bazivugaga ko ari eshatu ziyobora igihugu. Ngira ngo ibyo ngibyo bagaragazaga uko ibintu birimo bigenda bihinduka, ko bigenda biba byiza. Okay, gusa narabishimye, birananezeza kuba uburiya hari cyagaragaye, ndetse nanasaba rwose Afurika yacu ndetse yuko guverinoma zose zakarebeyeho zikaza zikoresha amatora ari mu mucyo no mu bwisanzure, nta buriganya cyangwa se n'ibindi bintu byihishe inyuma yayo, amatora yacu akazajyaho neza kandi
umuntu agatorwa ku bushake bw'abaturage natikamikira ku bushake bw'imbaraga runaka ziri ku butegetsi rwanda urunuru kuko bura Kenyatta yagaragaje yuko uko urabizi ko n'intsinzi yari yararangiye nayo yajemo akaduruvayi ndetse baranamureze inkiko basanga babisubitse murabizi induru zakujya y'amatora ni nayo mpamvu Kenyatta nubwo yanabyihoreye nuko n'ibya mbere bitari byakarangiye naho ndakeka iyo dosiye ya mbere itari yo nawe ndakeka nawe muri icyo nyungu tuba tuvuga ibindi bitari byo tuvuga kuri uyu munota uravuga ryo muri 2007 2007 yatumiye urukiko mpuzamahanga mpanabyarwirahe rushaka gukora amaperereza kuri buriya bwicanyi washatse gukora amaperereza uretse yuko kubera ko afite ubudahangarwa nka perezida wa Repubulika ya Kenya atapfa gukurikiranwa kenyege ari nacyo kintu yashatse ati ninongera gushaka gutera amahane bishobora kumbana nk'ibya mbere ugasanga bibaye dosiye ziyongera ku zindi we aca bugufi kubera ko we isomo yararibonye n'impamvu atakongera guteza induru gusa yaranabyemeye yemeye ko n'amatora asubirwamo bisa nk'aho ikintu kishi yaburanye bisa nk'aho kuri we ndetse yaranakuzi yarakuzi cyane gusa yari demokarasi ya Kenya ariko ntabwo yabyemeye yaravuze ati nubwo ntemeye ibyo urukiko rwavuze ariko ndabyubashye ariko ntiyabyemeye gusa yabyubashye kubera yuko nyine ubu ahagarariye abaturage ni perezida wa Repubulika ariko mu by'ukuri turabizi ibyabaye muri 2007 induru abapfuye turabizi yatinye kongera guteza akaduruvayo noneho ubu nk'aho yitwa ari perezida wa Repubulika ariko ni ukuri ariko wumvishe ko na nyuma yaje no kuvuga ko ahubwo bari abacamanza bane bakoze kudeta aravuga bahiritse ubutegetsi nyine ntago yabyemeye na urabyumva ako yavuze ku nyungu ze bwite ntago yavuze ku nyungu rusange z'abanyakenya cyangwa ku nyungu rusange za demokarasi ngaho reka tugiye kuri iki kindi bavugaga cyerekeranye nuko aba bacamanza bafashe icyemezo bashobora kuba barabikoze mu kwiyahura cyangwa se barabikoranye ubutwari kuko bwawe wabibonaga gute njewe ku ruhande rwanjye uburyo nabibonyemo ku ruhande rw'ubutwari buhambaye cyane kuko ndakeka ntabwo nshaka gufata ura mwanzuro uhambaye abeshi harahariye babizibuke bakabyihore ko barabacamanza narabashimye uretse ko nyine ura perezida Kenyatta we yarabagaye ndetse mu maso ye no mu magambo yabwiye abarwanashyaka be byagaragara ko arakaye atanabishimye ntabwo kuri we yabarebye neza ariko njyewe nabita impirimbanyi za demokarasi na politiki nziza zo gutanga kazoza keza ku baturage ba Kenya amaze karya kantu uriya mwarimu Adri Berman yashyizemo avuga ati kiriya cyemezo bashobora kuba baragifashe kubera impamvu za politike ako ko ntabwo wakabonye buriya rero njyewe ikintu nabivugaho urukiko rw'ikirenga ni ubutabera kandi ni ubutabera ndakeka nta politike buba butsikamyeho ubutabera buhagarariye guhagarariye amategeko no guhagarariye no kureba itegeko nshinga rishyirwa mu bikorwa n'andi mategeko yose kuko ni ubutegetsi bw'abaturage buhagarariye guverinoma ntabwo njyewe nabona ku nyungu ya politike cyangwa se ku nyungu y'umuntu uwo ari we wese yaba Kenyatta cyangwa se Odinga ahubwo njyewe nabona urukiko rw'ikirenga ku nyungu za demokarasi ndetse no ku nyungu z'igihugu cya Kenya uretse ko abandi bari basanzwe bavuga ko ubucamanza buba mu kwaha k'ubutegetsi okay ahenshi ku isi mbona ariko bimeze ari nabyo nyine biriya bintu byabaye muri Kenya byatangaje benshi abantu benshi babyibazaho bamwe ntibabivuga ko rumwe ariko nkanjye simbivuga ku nyungu za Kenyatta cyangwa se ku nyungu za Raila Odinga njye mvuga ku nyungu za demokarasi n'ubwisanzure n'umucyo muri demokarasi yose aho iva ikagera njyewe buriya rwa rukiko
bibaye rwara bikoze mu nyungu z'umuntu ku giti cye atari inyungu z'abaturage atari inyungu za Repubulika y'abaturage ya Kenya yose ndakeka ntago byaba byiza rwakoze ariko uko mbibona nuko nabyo mbishije bibaye ariko ariko byamaze ariko byagenze gusa numva ngo na Odinga rwara uburenganzira yaba yarahawe bwo kujya kureba muri za mudasobwa ahabonamo ibintu bitagenze neza ni n'impamvu yahise atanga ikirego noneho uru rukiko rw'ishyenga rushingiye ku bimenyetso rwabonye niyo mpamvu rwahise runatesha agaciro ibyavuye mu matora ntago rwigeze rupfa kuvuga ngo ruhubuke ruti turabisheshe narwo bisa nkaho hari iperereza rwakoze kurara amatora hari ibintu byinshi rwabonye bitaragenze neza bituma ruhita rusesa bira bintu byavuye mu matora kugira ngo amatora azasubirwemo mu buryo buciye mu mucyo. Hanyuma kubyerekeranye n'isomo ruriya rukiko rwatanze muri cya cyemezo rwafashe ku Banyafurika, ku mareta yo muri Afurika, ku nzego z'ubucamanza muri Afurika, iryo somo wowe ubona ririhe? Isomo buriya ruriya rukiko rwatanze njyewe buriya navuga ko guverinoma za Afurika cyangwa se n'izindi zose ku isi zakubashye amategeko kandi zikubaha n'ubushake bw'abaturage tukayoborwa mu bushake bw'abaturage ntituyoborwe ku mbaraga za runaka umuntu agatorwa abikwiriye ntatorwe mu bundi buryo kuko ari amatora ikintu yasigiye isura itari nziza ya Afurika yerekanye yuko akenshi na kenshi hari aho amatora ajaba rizavamo hamwe na hamwe byapanze kuko niba byaragenze kuriya nta cyizere na gike byaduhaye yuko ari amatora ya mbere yo muri 2007 yabayemo imvura uko nayo yabaye mu bwisanzure yarakurije twarabibonye gusa rwarukiko ikintu rwasigira izindi guverinoma cyangwa rwasigira n'izindi nkiko z'ikirenga ni ubwisanzure n'ubudahangarwa kuko urukiko urusa nk'uruhagarariye abaturage na guverinoma yose muri rusange kandi guverinoma ihagarariye abaturage rwo urubyiruko ko ruhagarariye inyungu z'abaturage rwakoze mu mucyo no mu bwisanzure nta muntu n'umwe urutegeka ibyo rugomba gukora ahubwo rugakora ibikwiye gukorwa bya nyabyo mu mucyo no mu bwisanzure kandi nta n'umwe rutsikamiye mu buryo bumwe cyangwa mu bundi rukavugisha ukuri kuzima tukanubaka politike yacu n'igihugu n'ibigo byacu byiza tukongera natwe ibihugu byiza bigenda kuri demokarasi yo mu mucyo no mu bwisanzure. None ku bwawe urabona biriya bigiye gutuma abacamanza bo mu rukiko rw'ikirenga bagiye kugira akanyabugabo kuko nabo bazajya bihagararaho mu bindi bihugu cyangwa se wenda abategetsi b'amareta mu muri Afurika nabo bakajya batinya kujya barengera inzego z'ubucamanza? Gusa njyewe ikintu nakwisabira abayobozi ba leta ni ukubaha urukiko inkiko zayo zose z'ikirenga zihagarariye zagara leta cyangwa zihagarara n'abaturage cyose ni ku nyungu z'umuturage rukazajya ziha agaciro kandi zikanyuza ibintu mu kuri no mu bwisanzure rwa rukiko ndetse na leta ya Kenya yakabaye urugero rwiza ku mareta atandukanye Afurika kuko ahenshi usanga ibintu byavuye mu matora bamwe impande zimwe zitabyumva bitazishimishije bamwe ngo twibwe ngo abandi ugasanga umuntu abiburiye igisubizo ariko mu by'ukuri Kenya isura cyangwa se isho idusigiye yerekanye yuko hamwe na hamwe urugero rwaramunetse muri Kenya yuko amatora kenshi atakunze kugenda neza n'urugero rwiza na ayandi mareta n'izindi nkiko zikwiriye gukora mu mucyo no mu bwisanzure zidatinya kuko zikorera abaturage mu nyungu z'abaturage kuko niyo bigenze nabi umuntu wa mbere ubijyamo ingaruka ni umuturage abandi bagakurikira. Ndagushimiye cyane ku bitekerezo utanze bwana Daniel Bizimana. Yego murakoze.
Ubu rero ibintu byarahindutse, akanama gashinzwe amatora muri Kenya IBC kwa gatatu w'iki cyumweru kafashe icyemezo cy'uko abantu munani bari bariyamamarije umwanya w'umukuru w'igihugu mu matora ya mbere yabaye ku itariki ya munani z'ukwezi kwa munani muri uyu mwaka, bakongera guhabwa uburenganzira bwo kuza kwiyamamaza muri aya matora ateganijwe ku itariki 26 z'ukwezi kwa cumi. Ibi bibaye nyuma yaho kuwa mbere w'iki cyumweru Raila Odinga uhagarariye urunani NASA atangarije ko we n'umwungirije Kalonzo Musyoka bataziyamamaza mu matora ateganijwe kuri iyo tariki 26 z'uku kwezi kwa cumi. Ibyo byatumye ngaruka ku batumire bacu Adribert Manirakiza, umurundi wigisha iby'amategeko muri kaminuza ya INELAC i Nairobi muri Kenya, hamwe na Joseph Sebarenzi wabaye umukuru w'inteko nshingamateka mu Rwanda. Reka mere kuri Professeur Adribert Manirakiza mbanze mubaze uko ibintu bigiye komera ubu. Narashije kumenya yuko uyu mugwi gutegura amatora usaba yuko umukandida avuye mu matora ategerezwa kuzuza urukaratasi bita 24A. Ubwo ni ukuvuga rero yuko undi munyapolitike yanditse ubwete yandikira umugwi ariko ntaruzuza urwo rukaratasi rwa 24A. Ubwo rero byerekana yuko mu isanzwe haracyari mu ihiganwa, ubwo yasabye abanywanyi biwe yuko baguma mu ibarabara kugira ngo abandanye basaba yuko uyu mugwi utegura amatora wosubirwamwo ugatunganywa bushasha. Ubwo bivuze yuko biriya yavuze ngo we yivanye mu matora ntabwo azajyayo kugira ngo abashe guha umwanya kariya kanama gashinzwe amatora IBC, biriya yavuze ashobora kwigaruka akisubiraho akongera akagaruka akajya amatora. Niba mu byo nibaza yuko kumbure uwo wari umukino atanga afite mu bisanzwe kuba ataruzuza urwo rukaratasi rwa 24A, ikimenyetso cyerekana yuko akiri mu rukino amatora azoba. Hanyuma ikindi nacyo mubamenyesha ni uko ibisanzwe ibyo byabaye kubera sentare nkuru y'igihugu ariyo bita High Court yasohoye urubanza rw'umwe navuga mu kiganiro giheruka gitwa Ekuru Okot. Hanyuma iyo sentare yamenyesheje yuko uyu mukandida Ekuru Okot azoshobora kuja ku nkaratasi z'amatora, ni ukuvuga azoba nawe ari umukandida ndetse n'abariya bandi bose bari kumwe mu matora y'itariki 8 z'ukwezi unahani ko bose azategeka kuba bari ku nkaratasi. Ubwo rero nibaza yuko ibyonye bishobora guhindura umukino, kuko urabona yuko uganiye n'abatanke bariya na cyane cyane abantu bakora ubushakashatsi ku bijyanye n'aya matora aravuga yuko mu isanzwe uyu munyapolitiki Raila Odinga yari afise imigambi yuko amaze kuva mu rukino yosiye bisaba yuko amatora yose azosubirwamwo n'aba bose amaze bose batowe, ni ukuvuga abashingamateka abakenguza amateka bose no kuvuga boteze gusubira gutorwa bushasha. Nabare kubera uru rubanza rwaciye rucika muri iyi minsi yadusohowe na sentare nkuru ariyo bita mu cyongereza High Court, ni ukuvuga yuko hariho ibintu bigiye guhinduka ubwo bigaragara yuko Raila Odinga azoca agaruka mu rukino, ko ata kuntu ashobora guburizamo aya matora kuko urahabye mu bisanzwe we kimura gishinga nuko habaho intwaro agatuma hajyaho ubundi muntu mugabo ntihajeho umuntu yitwa ko ari akorana n'uyu mukuru w'igihugu n'icegera cyo, kuko urabona ko amoko yabo abiri abakikuye n'abakarengere nibo batwaye igihugu kuva iki gihugu kiroze nayo kwikukira. Hanyuma se iri tegeko rishyashya ryo rigenga amatora baherutse kwemeza mu nteko zombi nkengu z'amateka na nshingamateka, Perezida Uhuru Kenyatta akaba yavuze yuko naryo yabashije kuribona ngo asigaje gusa ko arishyiraho igikumwe, ryo ririmo riravuga icyo ari kintu gishyashya rizanyemo. Kuva igihe sentare isohoreye urubanza abahugukiye muri uru runani rwa Jubilee rusange rwaciye Banyaragasa baratura amategeko yoshobora kuza afasha kugira ngo ntazosubire kubaho ibintu by'uko urubanza rushobora gucika nk'uko byagenze itariki imwe y'ukucyenda. Ubwo rero ahanini bavuga yuko bakeneye ko abakatarani bajya bahagarariye
amatora kigize n'uno yokora makota ko azohanwa ku giti ciwe ubwabo ntazakire kubaho kwanka amatora yatsinze amwangira yuko yatsinze kandi umunyagihugu aba ariwe mukuru mu bisanzwe kuko aba yatoye ariko aba bahinga nabo aba bakarani ndetse n'abagize umugwi utegura amatora ageze amakota bumva ko mu bitanzwe amatora bacaba yafuta kandi bakiragira yuko umunyagihugu mu bisanzwe we aba yakoze igikorwa ciwe kandi ariwe mucamanza ariwe atora yitorera inzego zizomuyobora. Iri tegeko rero rije rivuga yuko ubu noneho imbaraga ntabwo bakirizikize noneho ku rukiko rw'ikirenga imbaraga bazikize ku bizabyavuye ku matora cyangwa se navuga ku kanama gashinzwe amatora baragabanije ingufu z'ujya mukuru wa IEBC hanyuma baragabanya ndetse n'imbaraga z'umukuru w'igitentare nta yinyuzwa ubwo ni ibintu byerekana neza yuko hashobora kuzoraho imigumuko ikiye muri aba bari mu runani rwa naso kuko urumva ko ayo mategeko azoza yorohereza abasanzwe bari muri runani ruri ku butegetsi. Reka noneho tujye kwa Sebarenzi. Bwana Joseph Sebarenzi, ubushize tuvugana wari washimye icyemezo cy'urukiko rw'ikirenga ariko turabona ibintu bishobora kugira udubi kurusha uko byavuguzimo iby'ubuntu. Abantu bose nanjye ndimo twatwishimye ko urukiko rw'ikirenga rwa Kenya rwakoze ibyo rwagombaga gukora kandi rubikora mu bwisanzure nyine twasobanura n'impamvu bitashobotse ariko twibutse ko ntabwo burya kugira ngo igihugu kigende neza gitegekwe neza biva gusa ku rwego rw'ubutegetsi bumwe ahubwo n'izindi nzego z'ubutegetsi zigomba gukora ibyo zigomba gukora. Urabona ko ibigenda bihinduka bishobora gutera ingorane ntabwo biri guturuka ku kigo rw'ikirenga ahubwo noneho biri guturuka ku rwego nyobora mbega le pouvoir exécutif mbega ni ukuvuga ubuyobozi bwa ubutegetsi nyubahiriza tegeko ubutegetsi nyubahiriza tegeko ndetse bikanaturuka no ku nteko ishinga amategeko ubundi kugira ngo bigende neza zo gukoresha zigomba gukora neza ntabwo rumwe ruhagije ntabwo ebyiri zihagije. Ikibazo rero ngira ngo ngarutse inyuma gatoya wabona ko nk'uko bigeze kubaza mugenzi wanjye kubona hari amategeko yose guhindura ariyo tegeko rigenga amatora ejo bundi bararihinze bihinduka biturutse ku cyifuzo cya perezida Uhuru Kenyatta ndetse akoresheje nyine nuko ishyaka rye ryiganje mu nteko ishinga amategeko bityo rero bahindura itegeko rigenga amatora kirazira ubundi nta uhindura itegeko rigenga amatora yatangiye cyangwa se ndetse amatora ari hasi kuko icyo gihe bifasha uri ku butegetsi ntabwo bifasha abo bandi bahiganwa nawe. Icyo rero ni ikibazo urabona ko n'uburyo umwanzuro wavuye muri uko guhinda itegeko rigenga amatora baravuga yuko ngo iyo abakandida babiri bari gupiganwa mu cyiciro cya kabiri umwe iyo yikuyemo usigaye ngo ahita atangazwa ko ari ubaye perezida wa repubulika urumva ko ibyo ngibyo ni itegeko ryakorewe Uhuru Kenyatta ndetse bakaba banagiye ahantu handi basa naho bari gisataburenge urukiko rw'ikirenga bavuga yuko urukiko rw'ikirenga rudashobora guseka ibyavuye mu matora ngo kereka ibyavuye muri ayo matora byahindutse ku buryo bukomeye biturutse ku itegeko nshinga ryishwe cyangwa se itegeko rigenga amatora ryishwe. Urumva ko niho kuvuga ngo urukiko rw'ikirenga ntabwo rukwiriye guhindura ibyavuye mu matora ngo kereka nyine byahindutse hari ikintu cyabaye gikomeye niba nasobanura icyo kintu gikomeye uko kiba kingana ese ni porusa yimwe kuko umuntu ashobora gutsinda amatora yakurushije gusa porusa imwe cyangwa se yakurushije igice cya porusa urumva rero hariya ni amakosa. Hanyuma se iki cyemezo cya Raila Odinga na Nasaye cyo uragishyigikiye cyangwa urakigaya? Umva ntabwo tuzi neza uko byagenze ariko duhereye ku cyemezo urukiko rw'ikirenga rwafashe rwemeza yuko ari amatora ya mbere yanyuranyije n'amategeko numva ko
Perezida wa Repubulika n'abale bakorana batubahirije icyifuzo cya Cyuriya mukandida Raila Odinga, aho yavugaga ati bari abayobozi bakuriye komisiyo y'amatora bakoze amatora ya mbere mu buryo bunyuranyije n'amategeko, bityo rero bakwiye guhinduka. Ntabwo rero bahinduwe, ndetse bakanasaba bati n'iriya kompanyi y'ikoranabuhanga y'Abafaransa ariyo yafashije mu by'amatora nayo yakoze nabi, ko iyo nayo ikwiriye guhinduka hakazi iyindi yizewe n'impande zombi. Ibyo nabyo ntabwo byabaye. Ariko rero ngarutse cyane cyane kuri komisiyo y'amatora yakoze amatora ya mbere nabi, none ikaba inashinzwe gukora aya matora ya kabiri. Ni nko kuvuga ngo umusifuzi w'umupira yakoze amakosa, none uwo musifuzi w'umupira ni nawe ubemereye kugira ngo yongere umusifuzi mu mukino wa kabiri. Urumva ko ibyo bintu bitajyanye, ku buryo numva ko Raila Odinga icyemezo yafashe cyo kutirwa ajya muri aya matora ya kabiri umva byumvikana, kuko aravuga ati ndetse biragaragara yuko ashobora kuzavamo amakosa aruta ya mbere. Numva byumvikana. Reka mu kurangiza nongere nsubire kwa Adribert. Adribert Manirakiza, utubwire ubu ngubu ni ukuvuga ko Raila naramuka atagiye muri aya matora, amatora azakomeza ku itariki 26 nk'uko biteganyijwe z'uku kwezi, cyangwa se birashoboka yuko aya matora yakwigizwa inyuma haramutse habonetse ibibazo bigaragaza ko hari bamwe batitabiriye amatora? Azategerezwa kuba ko nta yindi nzira yindi ishoboka akamatora, kuko nk'uko nari nagize abitangaje amatora ategerezwa gukorwa hanyuma atunganywe neza hitunzwe amategeko. Ubwo rero ikintu kimwe gusa ngira mbona kimeze nk'ikibabaje ni uko ndi munyapolitike Raila Odinga abona ko yari yatwaye urubanza n'intare muri gihugu, hanyuma ikenarika igaheza ikabona habaye amahinyu igasaba yuko asubizwamo amatora. Ubona rero wenda amatora azobandanya acarimwo, ibaza ko ari ikintu kibabaje kandi giteye amakenga, kuko hariho ingorane burya muri Afurika burya umuntu naho yoba afite abantu bakenya hanyuma ukamwigiza inyuma ukerekana yuko atasha amaze, hariho ibintu usanga bitagenda neza usanga ubutegetsi bwibanze cyane cyane gukoresha ubudikenye zobaye ziza habayeho amatora nk'uko nabivuze mu kiganiro giheruka akamutsinda mu by'ukuri hagaragara amatora atsinda atamba iganyara abahaye akamanyanga abahaye akagiramwo akitoza hanyuma ibyo yaharaniye igihe yaja gushyikiriza ibyifuzo bwiwe mu bitentare akagaragaza neza yuko bamwize kandi ko afite abantu ashobora gutsinda akamukuru w'igihugu nta kenya. Iki kibazo reka nze nanjye nkibaze Sebarenzi, umuntu yavuga yuko Raila Odinga naramuka atitabye aya matora, biravuga yuko amatora yari yateganyije ku itariki 26 ashobora kutazaba, cyangwa biravuga yuko naramuka atitabye byakomeza n'abandi bari basigaye bandi nibaramuka batanaje Raila Odinga adahari abandi badahari habonetse umwe cyangwa babiri bajyana na Uhuru Kenyatta amatora yakomeza? Ngiye nkurikije uko bimeze kugeza uyu munsi biragaragara ko Raila Odinga yajya muri aya matora atayajyamo amatora azaba, kuko uriya perezida Uhuru Kenyatta se ubushake bafite rwose umurego uko amatora azaba byanze rikunze kandi yamaze no kubitangaza. Ikibazo rero gihari ni iki, kuko ayo matora ashobora kuba Kenyatta akaba perezida akurikije yari amategeko bamaze guhindura bikaba binyuze mu mategeko, ariko burya muri politiki ntabwo amategeko ubwayo ahagije, nibyo mvuga ko legalite ubwayo ntihagije hagomba no kuzamo ikintu cya legitimiti. Niba rero atowe ariko bariya bakira gihande cya Raila Odinga n'abamushyigikiye bakumva ko ayo matora atanyuze mu mucyo, bizana umwuka utari mwiza mu gihugu udafasha demokarasi udafasha ubumwe n'ubwiyunge. Ikindi kandi nanone tuba dukwiriye kwibuka muri politiki ntabwo gusa abantu bakwiriye gukurikira ibyo bivuga ngo amategeko yakurikijwe,
hagomba kuzamo n'ikintu cyo cy'ubunyangamuga icyo cya morality cyo kuvuga ngo nubwo ibi bintu bidateganyijwe n'amategeko ariko dushingiye ku kuri ibintu byagombye kunyura mu nzira iyi ku neza y'abanyagihugu bose. Burero muri Kenya bashobora kuvuga bati dukoze amatora byanze bikunze bari yabayemo batayarimo ariko noneho ugasanga bidushubije igihugu inyuma. Nyamara kandi urebye Kenya hantu yarigeze hari heza kubona Arap Moi kera yararekuye ubutegetsi ku neza, uriya Kibaki nawe akarekura ubutegetsi ku neza, bakubaka kiriya konsiyo nziza bikagenda neza, none bikaba bigiye gusubira inyuma. Ni ikintu kibi cyane, kandi nkuko nabivuze ubushize ntekereza ko impamvu nyamukuru wenda hari yabi hari tuma uriya mu perezida asa naho pushinga cyane agashyiramo ingufu nyinshi ngira ngo n'ibiriya bintu yakurikiranyweho mu rukiko mpanabyaha mpuzamahanga akaba rero azi ko nubwo byahagaze ariko ntabwo byarangiye, akaba atinya yuko atakiri ku butegetsi byamugora. Niyo mpamvu usanga mu bihugu byinshi muri Afurika cyane cyane mu karere kacu bariya abaperezida bose bafite ibibatera ubwoba ku byaha bakekwaho bituma bakomeza kugundira ubutegetsi, ugasanga iyo migundirire ishobora kujyana ibyo bihugu byabo mu ntambara no mu zindi ngorane zitabarika. Ndagushimiye cyane Bwana Joseph Sebarenzi, ndagushimiye nawe Adri Berman irakiza ku kiganiro muduhaye kirangije ikiganiro twa